Rwanda ni igihugu cyiza kiri mu mutima wa Afurika. Gifite ibyiza nyaburanga byinshi kandi binyuranye nk'ibibaya, ibiyaga, imisozi, inyamaswa n'ibindi. Imiterere y'u Rwanda inatumye barwita igihugu cy'imisozi igihumbi. Mu majyaruguru yarwo niho dusanga imisozi miremire y'ibirunga yazigamiwe kuba pariki. By'umwihariko iyo pariki y'ibirunga igizwe n'ubwoko butandukanye bw'ibimera bibereye ijisho. Mu ishyamba ry'ibimera byiza cyane biri mu birunga bigabanya u Rwanda, Congo na Uganda, niho habarizwa ingagi zo mu birunga zikunda gusurwa cyane ku isi. Izo ngagi zo mu misozi zamenyekanye cyane kubera nyakwigendera Diana Fuse ziboneka hake cyane ku isi, kuko naho ziri kugenda zicika. Ibyo bigakurura ba mukerarugendo baturuka hirya no hino mu mahanga baza kuzireba iwacu mu Rwanda. Ngira ngo kuvuga iby'ingagi ni birebire cyane, wenda nsubiye hejuru gatoya ku mateka y'iyi parike. Ni parike iriho kuva mu mwaka w'1925, ariko ingagi zavumbuwe ahagana mu mwaka w'1990. Nibwo namwita umushakashatsi cyangwa umukerarugendo, niba ariko twari kubyita icyo gihe w'Umudage, yabonye icyitwaga ingagi ayita ingagi yo mu misozi miremire. Muri 1995 gusubira hejuru cyangwa kugeza uyu munsi nibwo tubona ko dufite nibura ingagi zagiye ziyongera cyane ugereranyije na mbere yaho. Ubu ngubu dufite imiryango 18 y'ingagi dukoresha mu bukerarugendo no mu bushakashatsi. Iyo miryango 18 y'ingagi ikaba arimo ingagi zigera kuri 300. Aho ndavuga ku gice cya Parike Nasiyonali de Voruka cyangwa Parike Nasiyonali y'ibirunga ku gice cy'u Rwanda gusa. Ariko iyo turebye muri rusange tukareba agace parike herereyemo, ni ukuvuga dufashe cya gice kiri ku ruhande rw'u Rwanda, tugafata n'igice kiri kuri Congo, Kinshasa ndetse n'igice cya Uganda, dufite nibura mwaka gace k'ibirunga ingagi zisaga 480 dukurikije ibarura ry'ingagi ryakozwe mu mwaka w'2010. Hano kuri Parike Nasiyonali y'ibirunga tubona nibura mu mwaka abakerarugendo basaga 2028. Ufashe 2028 ugakubana 750, basaga uraza kubona umubare w'amadolari ingagi zishobora kuba zinjiriza igihugu, uraza gusanga atari makeya n'ukuba. Bityo ugasanga kandi ayo mafaranga agenda nagira akamaro gatandukanye, ndetse n'abaturage baturiye parike bagira uruhare rutandukanye mu kubungabunga ingagi, bagenda bagira icyo bakuramo binyuze muri gahunda yo gusaranganya umutungo uva muri parike hamwe n'abaturage bayikikije. Izo ngagi ziri mu bintu by'ingenzi biranga ubukerarugendo bw'u Rwanda, zikaba zifite akamaro kanini mu bukungu bwarwo, kuko abo bose baza kuzireba bishyura amafaranga atari make, bityo ubukungu bw'igihugu cyacu bukahazamukira. Ayo mafaranga avamo igice kimwe cyayo gikoreshwa mu bikorwa bigamije guteza imbere abaturage, nko kubaka amavuriro, amashuri, amazu y'ubucuruzi, ibigega bifasha abaturage kubona amazi meza n'ibindi. Ingagi rero zidufatiye runini, ibyo bikaba ari byo bituma zikomeza kubungwabungwa ndetse n'ubuzima bwazo bugakomeza gukurikiranirwa hafi, dore ko ibyo zihuje n'umuntu bigera kuri 98%. Bamwe mu bakurikirana ubuzima bwazo buri munsi barabitubwira. Mu mirimo yacu dukora ya buri munsi, ubusanzwe twebwe batwita aba truckers cyangwa truckers, ubwo ni abantu bakurikirana ingagi umunsi ku munsi. Akenshi ku maposta tuba turiho tuhaguruka saa 12, ku buryo saa 1 n'iminota 30 tuba twese dutegerereje ahantu tuba turi bwinjirire kugira ngo duhure n'abagenzi bacu. Haba hari ababa bashinzwe umutekano, haba ababa bashinzwe ku recordinga amadone bita data technician, hari noneho nuba aragenda imbere y'abandi uba aragenda aratema kugira ngo bishobore kudufasha kugira ngo tugere aho umuryango tugiye gusura uherereye. Ubwo tugenda tureba ahantu ingagi zanyuze. Iyo rero zigezeho twabwiye ko zifite amajwi arenze 25 zikoresha modern 25 vocalization. Muri zo hari ibyo dukoresha twakwita ngo ni ukuzisuhuza. Muri ubwo buryo dukoresha tuzisuhuza, hari ijwi dukoresha tugira ngo nazo irakwikiririza, nayo ukumva nayo iragusubije ikajya ngo n'akajwi gatoya gakiriritse kamanutse, ako kajwi nako kwereka ngo nta kibazo,
muze ni nkaho yakubwiye ngo welcome. Iyo tumaze kubona ko nta kibazo zifite cyane kutwabwiye ko y'amagrupe aramagrupe asurwa ubwo dutangira kuvugana n'abantu baba bari kumwe n'abashitsi bari inyuma bari imbere baba bari kumwe na bamukerarugendo abo twita tourist guide tukavugana tukamubwira ahantu duherereye tukamubwira n'urugendo twakoresheje tukamubwira urugendo nawe ari bukoreshe tukamubwira aho ari bwinjirire tukamubwira n'uburyo bari butugereho naho bari busurire akazi dukora rero nako kuzamuka buri munsi tuza kureba uko ubuzima bw'ingagi bumeze zaba zarwaye tukazivura nuva ngo mu cyumweru nzamuka gatatu byibuze kandi mu magrupa atandukanye tagete nuko buri group igomba gusurwa byibuze n'umuveterineri inshuro ebyiri mu kwezi nubwo dufite yabatraka bamenyereye comportement yazo ndetse bazi n'ibibazo by'uburwayi zijya zihura nazo ariko natwe mu nshingano yacu navuga ngo niyo kugenzura zangagi koko niba zifite ubuzima Kubera uruhare runini ingagi zifite mu bukungu bw'u Rwanda binyuze mu bukerarugendo hari ibikorwa byihariye kandi abaturiye pariki babigiramo uruhare mu rwego rwo gukomeza kuzibungabunga. Twatangiye twigisha abantu kurinda parike no kuyibungabunga tukagerageza no kugaragaza abantu bayangiriza tukabavuga mu mazina tugatanga na raporo ku buyobozi bwahoze ari ORTPN. Hanyuma nayo ikagenderera abo bantu ikadufasha kubigisha mu byukuri ni muri ubwo buryo twatangiye bitugoye ariko biratuvuna cyane ku buryo bamwe bahagiriye n'ingora ariko turi hangana twacika intege kugeza ubwo tugeze ku musaruro ufatika wo kubona bamwe bagenda bava muri ibyo bikorwa bibi bakagaruka bakadufasha kubungabunga parike y'igihugu y'ibirunga navuga nk'urugero rwa abantu matera dufite koperative yitwa Ingeri Kinigi dufite isambu yacu bwite twaguze burundu twibaruzaho ifite agaciro ka miliyoni 5 uyu munsi wa none mu mafaranga y'inyungu tubona muri koperative buri mwana imateri afite inka mu rugo afite imbuto tumuha y'ibirayi yo guhinga dufite ikigega gihunikwamo imbuto z'ibirayi tukagenda tubigurisha abakeneye kubihinga ubishize mu mibare amakoperative akorera kuri parike y'ibirunga ntago kuko ari amakoperative arenga 50 yashobora no kubara miliyoni zirenga nka 300 zaba ziri umutungo w'ayo makoperative kandi bari batangiriye kubusa gusa kufatanye na RDB umusaruro uva muri ubwo bukerarugendo nabo wabageze natangiye muri 1999 geze mu 2013 ariko ubungeze ku ntego ishimishije ku buryo ico gihe nari ndi muri nyakatsi nari mfite inzu mbipe ya nyakatsi ariko murabona iyi nzu yanjye nyihaye agaciro wenda ifite nka miliyoni ntabwo nari nzi ko mbese naba mfite inzu irimo isima ubu nkaba ndi gukoropa nta n'umwana wanjye wari uri mu ishuri ariko aho ngeze ahangaha harashimishije ubundi guhinga ibirayi ndoroye abana banje bararangije amashuri tugeze ku rwego rushimishije kubera ko revenue sharing igera ku makoperative noneho nk'ubu niba mpagarariye nka koperative mfitemo abantu 30 urumva ko niba revenue igeze ku makoperative nka 20 urumva nta bantu benshi bafite abana bafite abagore bafite bene wabo urumva ya mafaranga bateye inkunga ayo makoperative aragera ku bantu benshi ubwo bujyanama nabwo bwatanze umusaruro ufatika mu kurinda ubusugire bwa pariki hari ibinyabuzima twakundaga gutegamo dukeneramo impongo imbogo ifumberi uko cyo nenze ico nuko nenze ku kiga canje cy'parike gusanga ahora mu buri munsi nane inyama na amafaranga bampaye kaje muri kabari nkanywa ibintu nk'ibyo nava kwenda inyungu dufite ubu ngubu nuko twiyumbe mu koperative kandi mu koperative akaba ari amwe RDB yitaho mu gufasha kugira ngo yiteze imbere ubu rero najye kuva muri parike njewe nta kabigi nari mfite urwego ndiho rero ubu nambara ipantaro neza ndamesa ndafura nkambara inkweto
ubu rero inzu ndimo ntuyemo nakuvura ngo ifite agaciro kari hagati ya miliyoni wenda nk'3 n'igice ugeze iwanje wasanga noroye neza ushobora gusanga iwanje ndi mpagaze wenda matungo magufi ya nk'10 ugasanga mfite inka 2 nziza zigomba kukamirwa abana banje none akarusho nuko ubu ngumwe iterambere ndimo ubu nawe ndi ku rwego rw'umuntu waguze moto kandi nta credit ndimo ahubwo yarazanywe n'uburyo iterambere ryagiye ringeraho nababwiye wa musaruro mwiza ungezeho ngawufata neza ngahinga kugeza ubwo rwego ndugezeho RDB nyuma yo guhugura bamwe mu bangiza amaparike yanabigishije kwishyira hamwe bakihangira imirimo ibafasha kwiteza imbere Leta y'u Rwanda yashyizeho umunsi ngaruka mwaka wo kwita iz'impingagi zivuka buri mwaka akaba ari umunsi uhuza ba mukerarugendo b'impande zose abayobozi bakuru b'u Rwanda abaturage n'izindi nzego usanga ari umunsi mwiza wo gutekereza no kongerera agaciro ingagi muri uyu mwaka wa 2013 akaba ari ku nshuro ya 9 insanganyamatsiko igira iti twizihize ibidukikije dushyigikira uruhare rw'abaturage twese rero reka tugire uruhare mu kubungabunga ibyo byiza nyaburanga